Yesu we, uzi ko turushije, man? Yewe. Eh. Cyaze petit, urarenze gaciza. Umva taramuneza. Aka ni kangahe? Si kubona nasinze. Umwana ni Nangahe? umuhanga, umwana ni umuhanga. 13. Mara muhamagaye. Meri wawe. Allô mese mwana wanje. Allô chérie. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Uraho neza. Kera akadage se, man? Cyara akadage maniga. Ubwo tusigaye turi amagenge. Iby'ipantaro wambaye iby'ibishe. Ese tuvugisha ukuri koko muracyakomeje Ipantaro kugira abasitari? N'amashati. Mwigize abasitari. Yego. Ahubwo ntabwo tubwinjize twigenge yacu. Iby'ipantaro wambaye iby'ipantaro. Niyo naba umusitari, ntabwo naba umusitari unywa amatabi. N'ibi ni ibiki ufite aha ngaha ku mutwe? Kari akantu. Kinyagize ibibazo byanjye, bro. Iki ngiki ngo kikwibagiza ibibazo byawe. Nyine n'ibibazo byanjye. Ye! Yahita bigigiza. Papa English nawe usigaye unywa amatabi. Uri n'urumogi. Yesu we. Aho mbera bubi. Ngaho ibaze papa bimenye. Papa bimenye ko ngerana n'abantu mu ntoki. Niwe wabinyigishije. Nakugira iki? Ahubwo nawe. Ishati wambaye, ipantaro. Niba nuko. None nanjye mugira ngo njye nambara amapoketi nk'aya ngaya. Yesu mana, uko turushaho. Urumva nabama mu nzu yande se ya mama ya papa yande. Reka mbabwire rero. Yakuntu usigaye musubiza. Siko ibyo bintu byavuye ikuzimu. Cyaro wo kwa nyina kado. Nganyumvire, nyumvira kado, mbwire ibintu by'amasilenge mwatangiye kuvuga. Mwigize abahanzi. Ndebera ndebera. Nose ubu wambaye gutya wabiki? Wambaye English wambaye gutya. Yewe. Christian wambaye gutya. Byashoboka byabaho. Uko ubirota sinzi. Ubwo rero njye nkubwire njyewe Christian. Aho kugira ngo nambaye gutya wambaye cyangwa ibyo bikote byanjye. Wabiki? Inama. Njye nambaye nigire umurasta bazamfunga. Do murifashe mu nkuye mu ishuri. Muto utarafungwa bari. Oya. Kanyumvira rero. Nabyo bintu kubyumva. Njye murifashe mu nkuye mu ishuri. Papa ari ahantu ari kumushakira ikindi kintu. Namwe mumbirinde nirinde inshuti mbi nkamwe. Ejo mutazanywesha n'amatabi. Ishuri se ni ibiki? Abatarize nibatwara mu modoka se ngiyi? Twe tuzatwara imodoka. Utwaye imodoka gute se Ndege wasinze? ahubwo. Reba ukuntu umeze gutyo basi. Ariko se tuvugisha ukuri Christian, mama wawe yakubonye bateye pocket gutya ntabwo ajya abitindaho. Nahita muhura. Barabizi bro. Wakubita mama wawe ukungana. Barabizi. Ako utekereza mama wawe wakonyeje ngo wamukubita mwiyumvira iki? Yewe bazi impamvu Byari afite birenze. Mwanyumvira. Muviye wa papa English usa ntabwo ujya umubona. Ariko Ujya ubona biriya bihanga afite. Ukavuga ko ari we yakwiye papa wawe. Mujama mujama. Iyo yashatse kuza amagambo. Rero ahantu Asiga amenyo. ndababwiye ngo umuntu abashyize. Ayo. Rero mwararengera. Ndabugiye. Muba mukizaho naho gukubita ababyeyi. Nyamara ibintu mwabivamo bikiri amahirwe. Kano katari. Byarabyara umwana wanjye Muri mujye muri. muri Bibiliya handitse ngo niba ushaka kuramira mu gihugu Imana yagutujemo ni harya kubaha mama wawe. Ndabizi. Mwarahindutse ni ukuri. Mbwira icyo ufite ngo nizo. Ibiriti. Ubwo ari wowe uyifite. Ibiriti ni ibiki? Bundi wowe. Iki cyo muri gate. So, ugendana ibibiriti Yesu we man, Yesu we, Yesu we man, utambwira ko namwe musigaye munywa amatabi. Oya. Byari birenze. Upfa no gupeti. Kanyumvira nuko. Biriya birenze man. Iri ni itabi. Oya. Iri ni itabi. Urari Iki- igipapuro. Christian nawe ugeze ahantu ho kunywa itabi. No se ata papa English, tuvugisha ukuri ibi bintu ari gukorera mushyigikiye. Ahubwo se papa English wamukenye muri ya saa cyenda. Ah, ya cyenda. Umutima bro. Isi ya cyenda ni ibiki? Ya cyenda. Ngo mugiye kujyana muri isi ya cyenda. Ari ya cyenda. Ari Bituma nta icyo kazi. Ari ya cyenda. Ari ya 10. Ari ya 11 ariko kubera wowe ko ari umwana. Sinibizi ni isi yawe. Ahubwo igitangira turabanza tugushyire isi ya kangahe? Isi ya cyenda. Isi ya cyenda ni hehe noneho kandi tutuye muri ino Muri aho wagera, muri aho wagera. I want problems always. Nambwira ko urwo ni urumogi. Nta mwanywa itabi nka Yesu we, Yesu we. Kandi biri igicucu kinjirije itabi kwebye bikarangira. Asa tuvugisha ukuri. Oya, ntabwo ngamuringo, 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 ngamuringo. Umunyamagambo. Ugabanya amagambo. Urashaka gushyira munsi ya cyenda ukazana amagambo. Ese rusigaye Gusa tukujyanye munsi ya 10 ubwo byagenda. Oya nyine mu nkurumbogi kugira ngo mujye muri ayo masi yanyu. Bazi ko utandakaza mwana. Mana njye ntunywere itabi mu maso. Ntunywere itabi mu Urabona ari maso. kukunywera ahubwo mu kumunwa. Ziba ahubwo kuziba. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Yesu we, uri kunywa itabi? Papa Ingrid, mu ndebe ibintu mwakoreye undi mwana. Kandi nawe wasanga ari nawe urayinywa. Mute nkoma mute. Yesu we, Yesu we. Mwaraguye. Ibintu byanyu njye nta tabi nanywa. Kakajama ndagaso. Nta tabi nanywa. Nta tabi nanywa njye. Yesu we. Ni umupira. Basi wowe jama banza ukureho gato wumva biryoshye ukomeze nabi. Gato. Gato gato ni gato gato. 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 Mureke ndeta panganje. Uretse Ngiye gukuraho gato ndeta panganje. Nabi. Uretse, uretse, uretse. Koze umuti wa kintu. Gira. Yesu, Yesu we. Umurasta. Uziko turushije mwana. Yewe. Cyaze petit. Urarenze gaciza. Wamubonye? Mwana w'abandi araturushije. Papa Ingrid, muramubwire, muramubwire, muramubwire. Ah! Nawe yakoze. Ndabaha cyangwa bari. Kamari nta kibazo mfite yawe. None uri kumva ukuntu wagezeyo? Petit. Urumva ataramuneza. Aka ni kangahe? Si kubona nasinze. Umwana ni umuhanga, umwana ni umuhanga. 13. 13. 13. Ariko ariko. We yambwiye ngo nzaba uwa mbere, ndabipinga ndaga. Impano petit. Aka kantu. Impano. Aka kantu bakita ngo kikwambaye agasafuriya se. Ya. Aka ni agake wambaye. Ni agake. Agasafuriya. Gasafuriya. Ni akabida wowe. Ko habaye igikara bimeze bite? Ngo ndebe ku zuba. Ko habaye igikara. Are a woman. Turi guseka iki mwana w'iwacu? Nawe ubundi nabwiye ngo muri abana babi munyicishije amafemba aho kugira ngo Ari wowe wabyanze. Iki kiri gusoma. Gusoma se bro. Iki kiri gusoma. Telefone yanjye. Wowe ninde umuhamagaye? Ndabona umumere wa mukoni. Mama. Mama aramuhamagaye. Umumere wawe bro. Aro mese mwana wanje. Allo chérie. Ni mama wawe petit yangu. Mama nyine rero se mama. Oh ma chérie. Mama. Umwana w'abandi Petit. yataye ubwenge. Nari nagiye gukora homework. I don't want peace. Yes, ntago naguca inyuma urabizi mama. Yego mama. Ntago naguca inyuma ma chérie. I love you so much. Ese buriya utekereza uburyo ngukunda mama? Ni ukuri nta wundi mugore nakunda atari wowe. Petit yangu. Mama wawe wachana. Mama wawe. Ndakuze ngo nsanga mu rugo nonaha. Yego. How many times would they tell you before? Petit w'abandi apfuye azize kubaye. Ni wowe mu biki?